Sashimwe cyane twizere ko muri amahoro twizere ko mushima imana tuha ikaze kuri umunsi w'umugisha umunsi udasanzwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka 2022. Buri gihe dufata umwanya wo gusenga tukabaza imana ngo ese uku kwezi niki dushakaho, ese uku kwezi imana uratwifuza wiki. Hari ubuhanuzi mwuzaniye muri ukwezi kwa kabiri, wowe wahageze imana igumugisha kandi Imana ikomeze kugira neza. Nyemerera gato tubanze dusenge hanyuma twakire ubuhanuzi bw'Imana, kandi turatangira gusenga mbifuriza ukwezi kwiza k'umugisha. Haleluya, haleluya. Imana ibakomeze kandi bagire neza, ukwezi Imana izakwereke kandi Imana izakugirire neza. Reka dusenge hanyuma twumve ubuhanuzi bw'Imana muri iri jambo Imana duhaye. Muri kumwe n'umukozi w'Imana Prophète Robert ubakunda cyane. Mana Isaka, Mana Abrahamu, Mana Yakobo, Imana yo kwizerwa, Imana idahinduka, tugushimiye mu mwanya uduhaye kugira ngo tuvuge ijambo ryawe. Urakomeye kandi witwa Imana, kandi ijambo ryawe ni rizima. Ndabizi neza ntushobora gutanga ijambo gusa ngo rimanukire ku busa, nuko hari icyo wagambire kuza kurikoramo. Ndasenze ngo muri uyu mwanya reka iri jambo uwari wese ugiye kuryumva rihindura ubuzima bwe, rimuheshe agaciro, rimuheshe imbaraga, rimuheshe umunezero, kandi rimukure mu bata bwa Satani, mutereka mu buntu bwawe, ndetse mwami nuzaryumva nyuma imbaraga z'Imana zizaribemo rizasigara rimuhindura ubuzima. Bana natwe muri akanya ijambo ryawe naba ari ngiye, ahubwo hagare kuboko kwe kwiza, hagaragara ubwiza bwawe, mubere mikoro birangurire muri byose mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana turi busange muri Zaburi ya 23, turasoma n'umurongo wa 5. Zaburi ya 23 n'umurongo wa 5. Haravuze ngo ununganiriza ameza mu maso y'abanzi, usize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Nagira ngo tuvuge ku buhanuzi bw'ukwezi kwa kabiri binyuze muri iri jambo ry'Imana. Imana yambwiye ngo ukwezi kwa kabiri ni ukwezi Imana igiye gutunganya ameza yawe mu maso y'abanzi. Satani yabishaka atabishaka, abanzi babyumva batabyumva, Imana ukwezi kwa kabiri Imana ije gutunganya ameza mu maso y'abanzi. Kuki Imana iguhaye iri jambo? Nuko hari ibintu Imana irambiye ku buzima bwawe. Kuki Imana ije gutunganya ameza mu maso y'abanzi? Yari irambiwe abanzi bawe. Ibyo bagukoze barabigukoze, ibyo bakuvuze barabikoze, ibyo bakuroze barabikoze, ibyo bakuriganije barabikoze, ibyo bashenye barabikoze. Ariko uyu mwanya ukwezi kwa kabiri Imana irambiwe, irambiwe agasuzuguro kose ka Satani kanyura mu bantu k'abanzi bawe, Imana irabirambiwe. Ni amagambo yavuzwe n'umugaragu w'Imana Dawidi. Yari yaratawe, yaranzwe, yaratutswe cyane, yiswe amazina atandukanye, yariganijwe amahirwe menshi, yariganijwe ubuzima bwe bwinshi, yarasuzuwe, yambuwe agaciro, yambuwe ijambo. Ariko turashimana mu Mana bwayo, ntabwo ariko bizora kubategereje umwami Imana. Imana ishimwe ko yakurinze, Imana ishimwe ko yakurinze imigambi y'abanzi. Birashoboka kuba utakiriho, birashoboka kuba warapfuye cyangwa ugendera mu kagare. Hari icyo bashaka kuba cyo, ariko ntiwabacyo. Imana ntihabwa icyubahiro. Ari ukwezi kwa kabiri iyatumye ukwinjiramo, iyakurinze umwaka washize, ikemera ko winjira muri uyu mwaka, iyemeye ko ukwezi kwa mbere ukurangiza, ikemera ko ushinga ibirenge muri ukwezi kwa kabiri, yambwiye ngo ije gutegura ameza, iguteguriye ameza mu maso y'abanzi. Imana iringanije ibitabiringaniye ku buzima bwawe. Imana ikinzira aho utayibonaga. Imana igutabaye utaraseba. Imana igutabaye utaramwara. Imana iza kwibuka Dawidi aba umwami, yica Sawuli aba umwami, atangirwa kuririmbwa, atangira kuvugwa, utari uzwi aramenyekana, utari ufite agaciro agira agaciro. Arangije Dawidi ashima Imana avuga ngo, Mana nabonye imbaraga zawe, imbaraga zawe nabonye neza yawe, aba ngo Uwiteka niwe mungiro njye sinzakena. Yasanze nawe ndi wamwibuka uretse imbaraga z'Imana. Uyu mwanya mwene data, imbaraga zawe nizakoze, ubwenge bwawe nibwakoze, amafaranga niyakoze, imiryango ikomeye niyakoze, igikundiro warufite nicyakoze, ariko uyu mwanya hakoze imbaraga z'Imana.
Imana igukuye muri icyo gikombe ruhagazemo. Imana igusuye muri icyo cyubura muri icyo cyuraburindi. Imana igukuye muri ayo marira. Igutunganyirije ameza. Igutunganyirije ameza mu maso y'abanzi. Icyo bagushakagaho nago bakibonye. Icyo bakwakuturwaho nacyo babonye. Imivumo bagukuvumye yose nago bayibonye. Imana iteguye ameza. Batunguye no kubona Imana ahinduye ubuzima bwawe. Batunguye no kubona utapfuye babishakaga. Batunguye no kubona ugiye kwirukanwa gatunga kubonye promosiyo. Batunguye nuko wari ugiye kumwarokora n'ukimwaye. Batunguye nuko Imana ihinduye amateka. Batunguye nuko Imana ikuvumuye. Batunguye nuko nabigiye kukubera. Batunguye nuko Imana yongiye kuzura business zawe. Batunguye nuko Imana iguha agaciro. Batunguye yuko Imana igari icyoro cyawe. Batunguye nuko Imana igusekeje. Dawidi aravuga ngo ununganyiriza meza mu maso y'abanzi. Usize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Usize amavuta y'igikundiro, usize amavuta yo kwemerwa. Uku kwezi Imana uwumurikiranye. Ntabwo ari Dawidi urimo urabwirwa. Ndavugana n'umuntu umurikiranye, wa mugabo umurikiranye. Imana iteguye ameza mu maso y'abanzi. Ha, wavuze ngo haleluya. Wa mama umurikiranye, Imana iguteguriye ameza mu maso y'abanzi. Wa musore umukobwa we, Imana iguteguriye ameza mu maso y'abanzi. Wa mukozi w'Imana umurikiranye, hari ibiguhi hari byaguhigaga, hari bikugoye, ariko namo Imana iguteguriye ameza mu maso y'abanzi. Umva, naya ngutangarize ukwezi kwa kabiri uratunguranye. Nari ndasubiramo, ukwezi kwa kabiri uratunguranye, kandi nawe ubwawe uratunguwe. Hari ibyo utaruzi yuko Imana yabikora, hari ibyo utaruzi yuko Imana yabishora, hari ibyo utiyumvishaga, ariko Imana ukwezi kwa kabiri iguteguriye ameza mu maso y'abanzi. Kuki Imana ibikoze? Kuki Imana ibikoze? Imana yarirambye agasuro kose kari kari ku buzima bwa. Imana yarirambye ubuzima bw'amaganya no kwiba no kwitotomba. Imana yarirambye ubuzima umazemo imyaka udafite ishusho. Niyo mpamvu Imana itanze ingabo nyinshi kugira ngo Imana igukure muri ubwo buzima, igutereke mu zo gukura myo rwimbaza Imana. Icyakabiri gitumye Imana ibikoze ni ukugira ngo yerekane imbaraga zayo muri wowe. Icya gatatu ni ukugira ngo Imana ikiceceshe imbaraga zose za Satani z'abantu. Icya kane ni ukugira ngo Imana no mu ijuru izica amagambo. Icya gatanu kugira ngo noneho bamenye ko wasenze Imana itabesha, bamenye ko wasenze Imana ikora, bamenye ko wasenze Imana namo Elisego. Imwe hano yavuze ngo nahantu itakura umuntu, narahitageza umuntu. Mwene data unkurikiranye, ukwezi kwa kabiri Imana igutunganyiriza ameza. Wizere ubuhanuzi bw'ukwezi kwa kabiri, wizere irije bwa kumana. Urakoze kuneguriye ameza mu maso y'abanzi. Reka dusenge Imana. Mwene data ukimara kumva ijambo ry'Imana, ukimara kumva ubutumwa bwiza cyangwa ubuhanuzi bw'Imana, n'ubwawe ubwakire kandi ubwize, uraza kubona ineza y'Imana mu kwezi kwa kabiri. Ariko ni byiza kushiyaringa, hari n'undi nawe wabwakira, hari undi wabwohereza kandi bugahindura amateka. Ukimara kubwumva ubwohereza mwene data, nawe araza gukuramo ibisubizo bye, nawe araza gukuramo intsinzi, nawe araza gukuramo ibyishimo bye. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kandi ndagusaba, niba ukeneye amasengesho, niba ukeneye gusengerwa, ni byiza ko dufatikanya muri uru rugendo. Ntabwo twakwishoboza. Ukeneye support y'amasengesho, izo nimero urimo kureba kuri screen, mpamagara cyangwa se unyandikire kuri WhatsApp, mbwire umukozi w'Imana ndifuza ko dufatikanya gusenga, ndifuza kushyikira mu isengesho. Nyine nasenze biranga, ariko washyiraho imbaraga zawe. Iyo nimero urimo kureba, mpamagara ngo usengere Imana. Hari Imana igihindura amateka, hari Imana igihindura ibihe. Mu izina rya Yesu Kristo, dushoje ku ijambo rivuga ngo Imana igutunganyirije ameza mu maso y'abanzi bawe. Reka dusenge Imana. Muri kumwe n'umukozi w'Imana Prophet Robert, bakunda cyane. Imana ya Isaka, Imana ya Aburahamu, iri jambo riherekeshe imiro bitangaza, iri jambo ribohore benshi kandi rikize benshi. Utunganya ameza mu maso y'abanzi, wabikoze kuri Dawidi biramenyekana. Na n'uyu munsi turacyavuga Dawidi, tunganya ameza mu maso y'abanzi bawe, mwami mutabare kandi umuneshereze, mukira inzira aho zitari, murinde kumwara no guseba, umurinde kugwa n'isoni. Mana, reka ukwezi kwa kabiri ibyo Satani yafunze ndabifunguza. Iri jambo ryawe, iri jambo rese uzaryumva mwami, rizamuhere igisubizo kandi rizamwicyaza natari kuzicyara. Urakoze Mana kutwumvishe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Murakoze cyane, turabakunda, mukomeze kugira ukwezi kwiza kwa kabiri, kandi Imana izatunganya ameza mu maso y'abanzi banyu. Mwari kumwe n'umukozi w'Imana, bakunda Prophet Robert. Bye bye.